tubahaye ikaze mwese mu kuyiki ibiganiro ku Muringa TV, ibiganiro bitandukanye bigenda bigufasha mu buzima busanzwe ndetse n'ubudasanzwe. Turi mu gihe kigoye cyane, ndanabifuriza umwaka mushya muhire. Tuba dutangiye umwaka ariko ukwezi kwashize. Niba hari ibintu ushaka gushyira ku murongo muri uyu mwaka ukaba utarabishyiraho, nakubwira ngo bireke. Niba utarakora subscribe kuri uyu murongo, nagusaba kuyikora kugira ngo ibiganiro bitandukanye bijye bibasha kukugeraho. Ubuzima rero niwo mutungo dutunze iteka. Fondasiyo y'ibyo twifuza kugeraho byose ishingiye ku buzima. Nkubaza ikibazo ni iki waburutisha? Uyu munsi tugiye kuvuga ikintu gikomeye cyane. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje yuko mu Rwanda nubwo hari ingamba nyinshi zagiye zifatwa mu buryo bwo kurwanya sida n'izindi ndwara runaka ndetse n'inda zitateguwe, bitatumye ibipimo bigenda bizamuka. Muzajya mubibona ku buryo byanagaragaje yuko rwose by'umwihariko nk'abantu batuye mu mujyi wa Kigali, abantu bo mu ntara y'Uburasirazuba, tugerageze dushyire ibintu mu buryo ku buryo ibintu bitagenda nabi. Ariko hari ikintu burya nubwo byabaye, hari ibintu burya bishobora kugufasha nko kwirinda inda itateguwe ndetse no kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi turi kumwe n'inararibonye, twanamufata nk'umujyanama cyangwa se twamufata nk'umufashamyumvire cyangwa se umuganga n'undi muntu wose wadufasha by'umwihariko kubera ko muri icyo gice kijyanye n'ubuzima. Tugiye kureba ku kintu cyitwa cyangwa se imiti cyangwa se uburyo bukoreshwa bwitwa PrEPs n'ubwitwa PEPs. Ni uburyo bwo kwirinda kwandura indwara ubwo virusi itera sida cyangwa se nanone no kuba wagerageza kwirinda igihe yaba yahuye nabyo. Tuguhaye ikaze muri ikiganiro cyacu. Urakoze cyane. Turi kumwe nande nyirizina none dutangira. Cyane bwana munyamakuru Muringa TV. Yego. Urakoze kumpa ikaze kuri uyu murongo. Ni umurongo mwiza, ni umurongo udufasha kumenya ibintu bitandukanye mu rwego rw'ubuzima. Yego. Abanishimiye kubana namwe muri aka kanya. Yego. Hano muri studio ndetse n'abadukurikiye bose. Urakoze cyane. Ariko ibiganiro by'Umuringa TV byo bireba? Ndabireba, ndabikurikira. Ni ibiganiro byiza bikoze neza. Yego. Nkabashishikariza n'abantu bose iki gihe turi mu gihe kigoye, gisaba kwita ku buzima cyane mu buryo butandukanye, haba mu bijyanye n'imirire, haba mu gukora siporo, no kumenya ikoreshwa ry'imiti ku ndwara zitandukanye kugira ngo turusheho kwirinda mu buryo bwagutse. Rero ntizimbye mu magambo, wenda navuga ko Muringa TV ndawukurikirana. Yego. Habaho ibiganiro byiza, nkabashishikariza n'abantu gukurikira ibiganiro bica kuri iyi chaîne, bagakora subscribe. Yego. Bagakora like, bakatwereka ko badukunze ibintu bihaca babikunze. Badufasha kutwereka ko n'ubutaha twabaha n'ibindi kugira ngo barusheho kugira ubuzima bwiza. Na za comment ko ku gitekerezo bumva twaganiraho ubutaha cyangwa uko bumvise ibyo twavuze. Nibyo rwose murakoze. Hanyuma rero nitwa Tuyizere Theoneste. Yego. Haba maze igihe kinini mu bijyanye n'ubuzima. Yego. Nkabafasha abantu mu bijyanye n'ubwirinzi bw'indwara ya sida, HIV mu rw'amahanga. Mbibamo, mbikoramo, mfasha abantu mu bijyanye n'ubwirinzi. Habuje angana asaba ambwira ati se nkeneye kumenya uko mpagaze, tukaba twamufasha kureba uko ahagaze, tukamupima. Iyo dusanze yanduye hari ibyo tumufasha, hari ubujyanama tumukorera, hari ibyo bita ubukansara, ni ugufasha umuntu kumugira inama, kwiyakira no kumufasha gutangira imiti. Yego. Ariko nanone iyo dusanze ataranduye, ni igihe cyiza noneho cyo kumufasha, kumuganiriza, kumubwira uko yagakwiye kwitwara kugira ngo atazahura n'ibyo byago byo kwandura agakoko gatera sida. Yego. Cyane ko mubizi ko indwara ya sida ihangayikishije mu bakuru, mu batoya, ndetse no muri ibi bihe bigaragara ko mu bantu bakiri batoya ubwandu buri kwiganza cyane. Urumva rero mbibamo, abafasha abanduye ubwo nyine dufatikanya kuganira ku buryo twabafasha gutangira imiti, kwiyakira, ndetse n'abatarandura nabo tukabaganiriza
tukabagira inama z'uko bakwirinda kugira ngo batazahura n'icyo kibazo. Murakoze cyane, tubahaye ikaze rero, reka twinjire no mu kiganiro nyirizina. nari nabivuze mu ntangiriro, by'umwihariko ugiye kudufasha ku buryo bubiri. Urabanza kudusobanurira itandukaniro ryabwo, nk'uko wari ubivuze, imibare igaragaza ko urubyiruko rw'u Rwanda ruri hejuru no kurenza abakiri bato, kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko hafi 60, hafi 70 by'abantu bya population y'inyarwanda ari urubyiruko, kandi ruri munsi ya myaka, kandi nanone nirwo rwugarijwe n'ibi ngibi, ari nabyo byatumye hari ibibazo runaka bigenda biba. Rero noneho tugiye kureba ibintu bibiri by'ingenzi cyane. Hari ikintu cyitwa PrEPs n'ibyitwa PEPs. Ni ibintu ushobora kwifashisha mu gihe utekereza ko wanduye, cyangwa se mu gihe utekereza yuko ushobora kubana n'undi muntu, cyangwa se niba ubana n'undi muntu ubana n'ubwandu cyangwa ufite aho uhuriye nabyo. Murakoze. Murakoze rwose. Iki kiganiro ndatekereza ko ari ikiganiro cyiza. Ni ikiganiro nzi kiri buze gukora ku mitima y'abantu benshi. Reka wenda ntangire nsobanura ubwo buryo bubiri wari uvuze, PEPs na PrEPs. Yego. Ubundi mu Rwanda tugira uburyo bubiri bushobora gufashamo umuntu kutandura. Hari ibyo bita PrEP. Yego. PrEP ni uburyo mu rurimi rw'amahanga ni pre-exposure prophylaxis. Yego. Ni imiti ifatwa ni imiti ifatwa irinda umuntu uyifashe, imurinda kwandura agakoko gatera sida. Ariko noneho bikagira ibyiciro. Ni ukuvuga ngo abantu bagirwa inama yo gufata ubu buryo bwa PrEP n'abantu bashobora kugira ibyago byinshi byo kwandura, byo guhura n'agakoko gatera sida. Dufate nk'urugero, hari abakora umwuga w'uburaya. Yego. Byumvikane ko akenshi abayikora, akenshi hari ubwo batiproteje ngo yuko gukoresha agakingirizo. Abo bari mu cyiciro cyo kuba bafata buno buryo PrEPs. Yego. PrEP. Hakaza umuntu ushobora kuba abana n'uwanduye sida, birashoboka ari couple, ugasanga umwe afite ubwandu undi ntabwo afite. Wenda wa wundi ufata imiti, ufite ubwandu ufata imiti, ugasanga ntagabanya ibyo bita gusupirima. Gusupirima ni ukugabanya ubukana. Tuvuge n'ubukana. Kugabanya ubukana bw'ubwandu mu maraso. Sibyo? Yego. Uwo muntu agirwa inama yo gufata ubwo buryo kugira ngo bubashe kumurinda kugira ngo mugenzi we atazamwanduza. Ubwo hari n'akandi kantu aho ngira ngo tuvugeho cyangwa dusobanurire. Ubu birashoboka muri iki kijana kuba wabana n'umuntu ubana n'ubwandu wowe utanduye? Birashoboka rwose. Duhura n'abo bantu. Hari abantu umuntu aza akakubwira ati runaka naramukunze kandi afite ubwandu, ndifuza kubana nawe. Icyo dukora icyo gihe tumugira inama, akabyara n'umwana muzima cyane, kuko hari n'indi miti iproteje umwana, iproteje abantu babana, umwe yaranduye udataranduye, iproteja mu kurinda umwana mu kuzavuka adafite ubwandu. Yego. Birashoboka cyane. Ikindi bishobora kubaho, ushobora kuba tubana nd'umugore nd'umugabo, umugore wanjye akazandura nyuma, cyangwa se umugabo wanjye akazandura nyuma. Icyo gihe wenda ntidutandukanye, turagumya tukabana. Icyo gihe gikorwa ni ukuza ku ivuriro ukagirwa inama y'uburyo mugomba kwitwara. Ariho hanazamo kuba wa muntu yakoresha ya miti ya PrEP. Yego. Kumurinda kwandura bwa bwandu. Yego. Yego. Okay, ubwo turakomeza hari. Noneho wenda ngumye kuyisobanuraho. PrEP twasobanuye ko ari uburyo bwo n'imbere bugufasha kurinda utarakora imibonano mpuzabitsina. N'imbere ifatwa mbere y'uko ukora imibonano mpuzabitsina. Bivuze ngo umuntu yifata niba ari indangamirwa, ariko tuzita mu kinyarwanda cyiza, niba ari ibinini abagomba kubifata buri munsi adahagarara, keretse mu gihe we yumva ko za ngeso zihagaritse, cyangwa gukora cya gikorwa agihagaritse atazajya agikora nk'uko yagikoraga. Birashoboka ko ibyo binini yabihagarika. Ariko mu gihe cyose azi ko azakora wa mwuga w'uburaya cyangwa guhura n'umuntu n'abantu benshi batandukanye, cyane ko tugira n'abantu inama gukora imibonano mpuzabitsina ku
umuntu mwashakanye kandi tukagira n'inama abantu mu buryo bwo kwirinda guca inyuma uwo mwashakanye kugira ngo hatazamo ibyo byago. Ubwo rero iyo yahisemo gukoresha ibinini bisaba ko abikoresha buri munsi adahagarika, ayikoresha buri munsi adahagarika ubuzima bwe mu gihe akiri muri wa mwuga. Ariko noneho ubu muri 2025 leta y'u Rwanda yatangiye gahunda nshyashya y'urukingo n'ubundi rw'uyu muti wa PrEP. Ni urushinge ruzajya rufatwa ruterwa ba bantu n'ubundi buri mezi abiri. Yego. Ikiza kirimo ni ikihe? Abantu byaravuzwe cyane bavuga ati haje urukingo rukingira kwandura sida. Yego. Bimwe abantu bakanabivuga kumva batabifiteho amakuru, ariko uburyo rukoramo ni nkuko n'ubundi bino binini byakoragamo, ariko aho bitandukaniye nuko ruzafasha urufata. Tufate nk'urugero, hari abantu burya ibinini batashobora ibinini, cyangwa se wenda babikoresha ugasanga birabagoye. Niba wenda yarihaye gahunda yo kuvuga ngo ndafata ikinini wenda saa sita, ejo nzongere ngifate saa sita, ugasanga bya bintu biramunaniye, ahora ahindaguranya. Icyo kintu urumva ko kigabanya uburyo bw'imikorere myiza ya miti mu buryo bwo kuba byamurinda. Ikiza rero cy'uru rushinge cyangwa se cy'uru rukingo, reka twite urukingo, nuko bizafasha abantu badashobora gukoresha imiti neza, badashobora gukoresha ibinini neza, mu kubafasha kubarinda mu buryo bwiza. Kuko niba umuntu afashe azajya afata urushinge rw'amezi abiri, urumva mu mezi abiri azaba yidegembya nta kibazo afite. Noneho nyuma y'amezi abiri bamuhaye itariki bamuhayeho nirangira, agaruke aze gufata urundi ubuzima bwe bwose mu gihe akiri muri wa mwuga. Cyakora nkuko nabivuze mbere, mu gihe wa mwuga yawuhagaritse ashobora no guhagarika ya miti yakoresha. Yego. Ubwo urumva ko ni uburyo bwiza, ariko none bakagira abantu inama. Ni ukuvuga ngo iyo ufata iyi miti, haba urwo rushinge haba n'ibinini, ntabwo bikuraho kwa kugira discipline mu buzima busanzwe. Harimo gukoresha inzoga nyinshi. Umuntu wakoresha inzoga nyinshi cyane cyane nko kuri bwa buryo bwo gukoresha ibinini, ashobora kuvamo kwibagirwa, bigatuma wenda cyagiye bamuhaye muganga yamuhaye cyo kujya anyweraho imiti atibuka kuyinywa, bikangiza ya mikorere y'imiti. Harimo kutibuka kwiproteja mu bundi buryo, kuko nubwo irinda kwandura agakoko gatera sida, ariko ntabwo ikuraho bwa bwirinzi bwose, ntabwo ikuraho kwandura izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, harimo imitezi, za ndwara zindi zose, ngo buragaza, mburugu, niba zikibaho. Yego rwose wabivuze neza munyamakuru. Bagira abantu inama rero ko nubwo wakoresha iyi miti, ariko niyo discipline, kwitwara neza mu buzima busanzwe n'ubundi ugumye ukabigira kugira ngo nizo ndwara, kuko ntabwo irinda ubwandu butera agakoko ka sida, ariko ntirinda izo ndwara zindi zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ubwo rero bagira abantu inama yo kwirinda muri ubwo buryo. Ubwo twajya muri, numvise rwose PrEP tuyimenyeho, ntekereza ko wenda twajya kuri PEP. Yego. Noneho rero tugiye kuri PEP. PEP ni uburyo bundi buriho bwa kabiri burinda umuntu kwandura agakoko gatera sida. Ariko bukora bute? Ni ukuvuga ngo bukurinda akaga mu gihe igikorwa kiba cyabaye. Ni urugero, uri umusore cyangwa se uri umugabo, imibonano mpuzabitsina idakingiye, ariko uri gutekereza ko umuntu mwakoranye imibonano mpuzabitsina idakingiye ashobora kuba afite agakoko gatera sida. Cyane ko tugirwa inama ko tutagomba kwizera umuntu uwo ari we wese. Ntabwo sida ipimishwa ijisho, sida imenyekana kubera ko umuntu yapimwe, ukaba uzi ibipimo by'uko ahagaze. Rero iyo ukoranye n'umuntu imibonano mpuzabitsina idakingiye, ugirwa inama y'uko ugomba kujya ku kigo nderabuzima kikwegereye, ibigo nderabuzima iyo miti irahaba, ukaganiriza muganga ubishinzwe akagufasha. Bikora bite rero? Uragenda bakaguha ko ntabwo ari urushinge nk'uko kuri PrEP bimeze, ko ni ibinini baguha,
bikurinda mu minsi 28 ukagirwa inama y'uko ibyo binini ubifata nyine mbere y'amasaha 72 ubwo tubaze neza numva ari iminsi 3 yego ni iminsi 3 yego ariko bibaye byiza wayifataho mbere. Hari abantu bakunda gukora ibintu ku musozo ugasanga wenda niba ari amasaha 72 araje nyine habura isaha imwe kugira ngo ya masaha 72 yuzuye, ariko bibaye byiza mu gihe bikiba wagakwiye kwihuta kugana ivuriro rikwegereye ukegera muganga ushinzwe serivisi akagufasha. Rero ubitangira uwo munsi babiguhaye ukabinywa iminsi 28 udakuraho ugira ya discipline twavuze, ukirinda za nzoga kugira ngo zitakwibagiza gufata ya miti nyine, ukirinda bya bindi byose. Niba bakubwiye ko ikinini gifata saa sita cyangwa gifashe saa sita, iyo usanga ugire discipline n'ubundi nejo uzagifate saa sita kugeza iminsi 28. Hanyuma rero ya minsi 28 irangiye bwa bwirinzi bushobora kuba bwarabayeho, ushobora no kugaruka ku kigo nderabuzima bakaba bakongera bakagupima kugira ngo barebe koko ikibazo wahuye nacyo. Ariko ni imiti igiye gusohoka iba yarakorewe ubushakashatsi, iba yarizweho neza, iyo wayikoresheje neza irakurinda guhura n'ako gakoko gatera sida mu gihe uwo mwakoranye imibonano mpuzabitsina yaba yaranduye cyangwa afite iyo virusi itera sida. Ngarutse rero wenda kuri PrEP, bwa buryo burinda umuntu atarakora imibonano mpuzabitsina, ni uburyo bushyashya, buriya buryo bushyashya navuzeho bw'urushinge bwatangiye muri uyu mwaka wa 2025, umwaka ushize, ndetse ubu ngubu hari ibyo bita pilote. Akenshi iyo gahunda igiye gutangira habaho igeragezwa, bakabanza bakagerageza bagafata groupe runaka, umubare runaka, bakabanza bakareba ese niki kizavamo, ese ibyo twari twiteze koko nibyo twabonye. Hanyuma byamara kugaragara ko biri gutanga umusaruro bigatangizwa mu gihugu cyose. Ubu ngubu rero ni uburyo buri kugeragezwa mu mujyi wa Kigali, ku kigo nderabuzima numva ntibeshye cya Gikondo na Busanza. Hari uburyo n'ubundi buteganywa gutangizwa mu gihugu hose mu gihe runaka cya vuba kitatinze. Yego. Ubwo rero bikureho bya bindi abantu bavuga ngo haje urukingo ngo rwa sida. Uwari wese yafata urwo rushinge, ariko ku muntu usanga agira discipline abizi neza ko adakora imibonano mpuzabitsina akorane mu mibonano mpuzabitsina n'uwo bashakanye gusa, agira discipline mu bijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina, niyo yayikora yayikorana n'uwo hanze, ariko akibuka kwiproteja akakoresha agakingirizo mu buryo bwizewe, si ngombwa. Ariko ku muntu kuri ya matsinda twavuze, abantu bakora bahura n'abantu benshi, indangamirwa bakora uburaya, cyangwa umuntu uzi ko ahura n'abantu benshi kandi agakora imibonano mpuzabitsina atikingiye, uwo muntu yakwiye kubagirwa inama yo gukoresha ubwo buryo. Wenda ikindi ntasobanuye kuri PrEP, burya hari ubwo tugira ibyago ugasanga wenda ufite umwana bamufashe ku ngufu, cyangwa n'umuntu mukuru, burya agirwa inama y'uko mu gihe bikiba aba agomba kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo aporotejwe, ahabwe bya binini bya PrEP, ubwo bwirinzi, kugira ngo niba wa muntu wamufashe ku ngufu afite ubwandu bw'agakoko gatera sida, uwo mwana ataza kwandura nawe. Oya, si umwana kuko si umuntu utwitse. Ndavuga uwo ashobora no kuba atari umwana ahubwo muto. Nayimvuze ashobora kuba umwana, nkuko ntangiye mvuga ngo ushaka kujya ko bikunda kubaho abantu usanga bafashe ku ngufu, bakabafata ku ngufu, wa mwana tukamurinda kwandura bwa bwandu mu gihe wamufashe ku ngufu afite ubwandu, ndetse n'umuntu mukuru nabo barahohoterwa bagafatwa ku ngufu. Rero twagira abantu inama mu gihe icyo kintu cyabaye ntibakajye babiceceka ngo babyihererane. Haba hari ubutabazi bwihuse bwo guhabwa iyo serivisi, kandi isaho bigarukira agakorwa n'izindi raporo zituma wa muntu wahohoteye wa mwana abasha gushyikirizwa n'ubutabera. Yego, n'ubutabera agakurikiranwa, amategeko agakora akazi kayo. Yego. Numva rero ari byo navugaho. Niba wenda hari ibindi bibazo murakoze cyane, uduhaye umurongo muzima kuri byo.
ubwo ni bya bindi, hari andi makesi menshi agenda aza nko kuba wenda mushobora guhurira n'ahantu nk'impanuka ugasanga abantu hari uburyo bw'imyivangire y'ibikomere byose, ubwo abo bantu iyo akenshi leta yabikoze cyangwa yabimenye, bwo hari uburyo itegura uburyo rusange n'uwo mwana wafashwe bikaba byavugwa, hari uburyo yo itegura ihuje n'ibigo bitandukanye nka za Isange One Stop Center n'ibindi, ku buryo umwana amufasha. Ubwo tuba turi kuvuga kuri abo bantu bahura n'ayo makese atandukanye. Ahubwo nagira ngo tugera ku musozo utugire inama, n'ubwo ibi byose bihari, ni icy'urubyiruko, ni icy'abanyarwanda, ni icy'abumvisha ikiganiro n'ubundi bagomba kwirinda n'ubwo ibi bihari. Urakoze cyane. Nk'ibisanzwe nk'uko tunabikora kwa muganga, ariko no muri rusange twakangurira abantu kwirinda. Sida ntabwo ipimishwa ijisho. Sida ntabwo ushaka kureba umuntu ngo umenye ko ayifite. Umuntu ashobora kuba asa neza ariko afite agakoko gatera sida. Turagira inama abantu bose, abashakanye birinde, bibuke cya kintu cy'ubudahemuka, bere gucana inyuma. Hanyuma rero n'uwacitswe akajya hanze agibuka gukoresha agakingirizo. Icyo tukiveho. Imibare iri kugenda igaragaza ko urubyiruko muri iki gihe ruri kwandura kurusha abantu bakuze. Nubwo nta bushakashatsi nakoze, ariko ubitekereje neza cyangwa ukabireba mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko akenshi usanga ari igitsina gore. Byumvikane ko baba baguye muri ya mitego yo gushukishwa. Abana bato b'abakobwa bashobora kuba bakeneye kugira ubutunzi, kugira ibyo badafite, gushukishwa amafaranga cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye, bakagwa mu mitego yo kuryamana n'abagabo bafite wenda ubwo bushobozi, bafite ako gakoko bakakabanduza. Bagira inama rero urubyiruko, tunareke wenda n'abo bakobwa, hari n'abana bato b'abasore bashobora kuryamana n'abagore, gahura n'ushugamami ufite ubwandu, nawe akagwa muri wa mutego wo gukunda ibyo adafite, bikarangira nahuye n'ako gakoko. Ubwo rero twagira abantu inama yo kwirinda cyane, kudashaka gukunda ibyo umuntu atavunikiye cyangwa adafite, ahubwo akihangana. Leta yashyize uburyo bwinshi bwo gukora, bwo gushaka uburyo umuntu akora, urubyiruko rukiteza imbere, umuntu akabona ibyo yavunikiye, ariko bidaciye muri ubwo buryo, hato bikaza kugushyira mu kaga ko kuba wahura n'ako kaga gakomeye ko kwandura agakoko gatera sida. Yego, tumva ubwo bujyanama natanga. Yego, ubwo rero murakoze Theo ku bujyanama bwiza wari udusangije by'umwihariko ku bijyanye na PEPU cyangwa na PrEPs. Ni uburyo runaka bwo kwirinda mbere ndetse na nyuma mu gihe wahuye n'isanganya wenda byakubayeho. Amakuru yose mwayumvishe rero, ntekereza ko no mu gihe kindi tuzakenera ko muduha ikiganiro muri tayari kugira ngo tuganire. Ndahabaye rwose ku bwanyu, ndahabaye ku bw'icano ndetse no ku bw'abanyarwanda, kugira ngo tugumye tubafashe kubaho mu buzima buzira indwara, cyane ko muri iki gihe nyine hari byinshi dusaba kwirinda kugira ngo tugire ubuzima bwiza, cyane ko turi mu ikoranabuhanga, turi mu iterambere. Abantu bafite uburyo bwinshi bwo kumenya amakuru, nubwo batajya ku bigo nderabuzima cyangwa se ku mavuriro begereye, ariko bafite n'uburyo bwo gukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi bikabafasha. Haba harimo inyigisho nyinshi zishobora gufasha umuntu kubaho afite ubuzima bwiza, kubaho yirinda za ndwara zishyira mu kuvurwa no gutangira gukoresha imiti, kandi hari uburyo bwo yagakwiye kuba akoresha mbere bwo kwirinda, ukamurinda za ndwara zituma ajya gufata imiti. Yego. Murakoze rero namwe mwe mudukurikiye kuri uyu muyoboro, dushimira ko mudukurikira. Mugire rero ibihe byiza kandi mwirinde izi ndwara, n'igihe habaye impanuka cyangwa ibindi bibazo, urumva ubwo buryo bwa PrEP mbere yaho cyangwa PEP nyuma yaho bushobora gukoreshwa kugira ngo ukomeze kwirinda kandi mugire amagara mazima. Ubuzima rero niwo mutungo dutunze iteka, fondasiyo y'ibintu twifuza kugiraho byose ishingiye ku buzima. Jya nkubaza ngo ni iki waburutisha? Ntacyo. Ubwo rero iyo ufite ubuzima bwiza n'ibindi byose biba byashoboka. Niba utarakora subscribe kuri uyu murongo, nagusaba kuyikora kugira ngo ibiganiro bitandukanye bijye bibasha kugeraho, kandi dukomeze kurema umuryango mugari w'abantu bafite ubumenyi bufasha imitekerereze yo kugira n'ubuzima buzima kandi buzira umuze. Ciao rero, mugire impagarike n'ubugingo, Imana n'amafaranga, naho ubutaha.
hari igihe umunsi wawe ugenda nabi. Rwanya iyi minsi mibi. Mada, nisume nje koga nakerewe. Nge se ndihanaguza iki? Ihanaguza irido. Nigutuma inyama zapfuye. Inyama uzibika mu ndobo, kandi ibi byose biterwa no kutagira freezer. Kanye basubiza. Kazi bari bahatanye. Nuko umunsi wanjye wagenze. Wari kugenda neza iyo umenya Sayona. Ku musatsi iyi ngiyi yumutsa neza, irasikukayo iteka umuceri neza ntushirire. Akakugasize amatasi wawe wazayamara. Linda madamu wawe kuvunika inzara. Iyi washing machine imesa neza kandi ntiby'umuriro. Ubona amafaranga ashinga busheri ukabura kongera teri nziza nk'izi. Nawe tunga ibikoresho bigezweho bya elegitoronike nka firigo, radiyo z'ubwoko butandukanye, amakukazi agezweho atandukanye yagufasha guteka ku muriro, kandi ku bikoresho bya elegitoronike bigezweho bitwara umuriro muke. Mwibutse ko ibi byose ari ku biciro byiza kandi vuba. Gura cyangwa urangure ibyo bikoresho bitandukanye mu iduka rya Sayona rikwegereye hirya no hino mu gihugu. Wave Sayona Rwanda, your dreams made real. Hamagara 078 167 167 2 cyangwa 072 690 4662 na 079 45 11 660. Injira mu isi nshya ya elegitoronike aho iminsi noneho yuzuye ibitwenge. Ufite ubushobozi, urifuza kuba umusirimu usobanutse kandi usa neza? Ndabibona ngeze iwawe. Tunga ibikoresho byiza birimbisha iwawe nk'intebe zo kwicaraho nziza kandi zitandukanye, tapi nziza, imisego myiza ikomeye kandi ya originale. Right, uri umusirimu. Boneza iwawe none utunga ibi bikoresho byiza iwawe. None se ntubikeneye? Hamagara 078 167 167 2 cyangwa 079 45 11 66 0. Niba utuye heza, reka hase neza.